Tandukana no guhora uribwa amafaranga muri betting. Twabaza ni website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Kugira ngo ubone izi prediction rero uzibonute. Ibiciro ni bya bindi ntago byahindutse, ni urafata bonoma yawe y'icyumweru kimwe ku mafaranga 3000 ndetse ni ukwezi ku mafaranga 15,000 ubundi nawe winjije mu muryango mugari wabatsindira amamiliyoni bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com. Amahirwe masa rero ni muze kuri oyebet.com. Ku bindi bisobanuro ratwandikiye kuri numero muri mabara kuri za screen zanyu cyangwa uje muri description iyi nkuru uraza kwasanga link ya oyebet.com ubundi winjire. Ni amakuru ageze mu matwi y'abantu ndetse no kubitangaza bakuru bigiye bitandukanye muri iki gitondo cyo kuwa gatanu tariki 18 z'ukwezi kwa munane. Rayon Sports ikoze surprise, iyikoreye abakunzi bayo ndetse imanura intwaro biri official. Ni inkuru yatangiye kumenyekana ku isaha y'isaa 12 n'iminota 10 za mu gitondo. Ntago iyi nkuru wigeze uyibona muri ya makuru tubagezaho ku isaha ya saa 11 cyangwa se saa 12, kuko oyo twe twaranyije kuba tuyatunganya gusa natwe tukibona turavuze ati reka tuyibagezaho, tubagezaho profile z'uyu mukinyi w'inkorokoro ekipe ya Rayon Sports Imanuye. Ni surprise ntiyigeze avugwa habe na hamwe ku rubuga nkoranyambaga runaka cyangwa se kuri kindi gitangazamakuru gikora ibya siporo hano mu gihugu cy'u Rwanda. N'abandi bavuga ngo ubafite za maneko ntabwo bigeze babivuga, huko abenshi twe tuzi ngo ekipe ya Rayon Sports ngo yasoje diru izi so cyangwa se za transferi izisoreje kuri Muhammad Al Abakar Magdamu, ariko kuri uyu wa gatanu mbere yuko ekipe ya Rayon Sports ikina na Gasogi United. Imanuye intwaro iremereye cyane, gusa cyo mutabashije kumenya ni zimwe muri profile ze. Verite TV nicyo tuzanye, kuko ndatekereza ko inkuru yo mwamaze kuba muyibona henshi cyane. Gusa nakubwiye ngo iyi ekipe ya Rayon Sports izaba ari ikipe iryana noneho, kuko turimo turayibona iryana ngutya. Ubwo se ni uyu mukinyi Imanuye ngiye kuba mbabwira amazina ye ndetse naho aturutse, naza kuba ahagaze mu kibuga biraza kumera bite. Rayon Sports iraza kuba ari ekipe iryana kandi itanga ibyishimo ku bakunzi bayo. Nyemerera nsubiramo nti Rayon Sports tayizamu ageze ikigali mu masaha y'igitondo. Ni surprise sinzi sinibaza kuntu bigenze ekipe ya Rayon Sports ikaba yarababashije kubiryamaho iminsi yose isize. Kanda subscribe kugira ngo nyine ujye wibonera amakuru meza nk'aya ngaya tugenda tukugezaho. Uraza kugemerera turebere hamwe imva mutima z'abafana. Iyi nkuru ikimara gusohoka, Rayon Sports binyujije ku mbuga nkoranyambaga zayo zigiye zitandukanye, hari ibyiyumviro by'abafana cyangwa se bamwe mu bafana bagize icyo batangaza kuri iyi nkuru bakimara kubona uyu mukinyi ekipe ya Rayon Sports Imanuye. Nyemerera ibi byose tuze kubirebera hamwe, nze kuba nkuvira imuzini muzingo ngo bimeze bite. Ese kugira ngo iyi ntwaro ize bucece byagenze bite, kuki batayise babitangaza? Ya Menz Alfani akomeje kugenda akorera Rayon Sports ibidasanzwe, ariko reka turebe ko izi ntwaro hari icyo ziri buze gukora muri iyi sezo ya 2023-2024. Kipe ya Rayon Sports uyu ni umunyamahanga wa 12 nyine yakiriye, ni ibidasanzwe. Reka tubyinjiremo tubirebere hamwe, ese uyu yitwa nde? Biri official Rayon Sports ni rutahizamu w'umunya Cote d'Ivoire, amazina ye yombi yitwa Ganamie Mohaye Ivan. Yagaze hano mu gihugu cy'u Rwanda aje gusinyira cyangwa se aje kurangizanya na ekipe ya Rayon Sports. Amazina ye ndayasubiramo uyandika ahantu, yitwa Ganamie Mohaye Ivan, ni umunya Cote d'Ivoire. Umwaka ushize yakiniraga ekipe ya Stari Olympique Football Club d'Ababo yo mu gihugu cya Cote d'Ivoire, niyo mu cyiciro cya mbere prize. Iyi ekipe ya Stari Olympique Football Club d'Ababo niyo mu cyiciro cya mbere hariya muri Cote d'Ivoire. Uyu mukinyi rero
ntabwo akina nka rutahizamu ariko nanone ashobora gukina karutahizamu ariko ni umukinyu ukina mu kibuga hagati niyo makuru twabonye ashobora gukina ha numero 7 cyangwa se numero 10 inyuma ya barutahizamu ashobora kuba habaye cyangwa se nyine akaza ari rutahizamu nk'ibisanzwe izo nizo karite afite kandi kindi ashobora gukina nanone aciye ku mpande adribura mipira ayegeza imbere kandi nawe kari muri bamwe mu bakinyi bafite karite zo gutsinda ibitego ndetse no gutera pasi ikagira aho ashaka ubu Rayon Sports yabigize abakinyi batatu bafite izo karite zo kugeza imipira aho bashaka Yusef Robe ndetse na Eritier Ruvumbu Nzinga abo nibo bakinyi bari bafite karite zo gutera pasi zikagira ku bakinyi ndetse ku buryo bashaka ndetse n'uyu nguyu naza kuba abiyongeyeho bizaza korohera uwitwa Charles Bari ndetse na Ojira Joachim gutsinda ibitego uyu bamwita Genamie Mohaye Ivan yamaze kugera hano mu gihugu cy'u Rwanda muri equipe ya Rayon Sports twandikire muri comment nawe uze kutubwira uko umwakiriye izo nizo profile ze twaba tubahaye ariko nanone abantu benshi bakomeje kugenda bagaragaza imva mutima ze zabo nkaho nabonye abashiraho striker za fire abandi bagira ati turi tayari undi nawe ati ngaho da iyi noneho ngo si surprise ndumiwe ariko noneho ngo iyi filme muri gukina izarangira ite noneho abafana ba Rayon Sports bumiwe Siwo mana 071 niko yita kuri Instagram yagize ati even if I'm your lover but you surprise me needed ndemeye pe undi nawe yagize ati what mana yanje iyi murera koko yagize imbabazi ngo yagize imbabazi ko abahetazi bazikura muri rige walahi ngo mbega murera we ngo Rayo turahari but gahunda ni shampiyona n'amatsinda ya CAF Confederation Cup uwitwa Angelo cyangwa se Angelo yakomye amashi menshi cyane arangije agira ati kanyakome ariko sinzi ko akanyenyeri kazabahemba pe undi nawe agize ati murera yisize insenda Undi nawe yagize ati ko mbona ikipe muyujuje abanyamahanga kandi hemerewe batandatu gusa ku mukino Undi nawe yagize ati wow much respect to our president yawe yagize ati nyine ni byiza cyane kuri perezida wacu Undi nawe yagize ati abantu aba bantu neba bashoboye ngo bashoboye ngo ni byiza gusa harimo ikintu cyo ubutumwa bwose na busoma burimo ikintu cyane negligente naho undi yagize ati nge ndumva muri gukabya ubwinshi bwabo undi yagize ati none se abakinyi ko ari benshi b'abanyamahanga bazakina hehe koko ariko nanone ibi abafana bibaza niyo mpamvu nahisemo gusoma ibi bitekerezo equipe Rayon Sports ubu ngubu imaze kuzuza abanyamahanga 12 sinzi nimba mu mikino CAF Confederation nyine izagibanzamo aba banyamahanga 12 bose ariko nyine equipe ya Rayon Sports ikomeje kugenda yandika amateka rwose izana amazina aremereye ndetse n'abakinyi b'inkoro ko bagomba kuzahangana cyangwa se bakegukana igikombe cya championnat ndetse bakagera mu matsinda ya CAF Confederation Cup kuko ku kigero cya 80% birashoboka ko equipe ya Rayon Sports yasubira mu matsinda ndetse kanagera demi-finale kimwe cy'akabiri yashikanagera finale kuko ubu bushobozi irabufite nyemerera dusoreze ahangaha ibyo uyu rutayi zamu ariko mbere yuko nsosa rikanongere mu basubirire mizina rye ndimo ndashyugunda se tuzamubona mu kibuga ameza ate yitwa Genamie Mohaye Ivan no munya Cote d'Ivoire yakiniraga equipe ya Stari Olympique Football Club da Bobo yari ya muri Cote d'Ivoire mukomeze mugira ibihe byiza iyi Liberté TV dukomeze kugenda tubazanira makuru agezweho Sambibuza ko turi kumwe na oibet.com kuba tubatereza prediction enye buri munsi fata boroma yawe 600,000 ku cy'umuntu ndetse ni 15,000 ubundi winjire kuri ibisobanuro twandikira kuri yo nimero muri kuri za screen zanyu ubundi dukomeze tubane umunsi kundi ukomeze